n'ibitaka ko papa agiye kujya mu kazi atadusigiye ibyo guhaha ubwo turabahuye ntabwo azi ko ikawa ataduha oke reka tumutegereze kavumbi niwe uzi ubwenge ushyushye ya mimbati na biriya bishyimbo mugaburire ruriya ruhinja It was at this moment that he knew. Vuru kanya madamu, vuru utanye gora ni mvange. Eh. Ibyo ni njye bari byiza. Ngo kugira mvange, urumva? Yarumbwana rwanda uvuze gutoro cyaha. Nikoro cyaha. Icyumuro cyose kugabura abana bawe mvange. Cyahe. Nibishimye. Ibyo nako byemewe. Wahora ni Ahoza mbwira ko abana biwe kunyonira ku ruhandura. Mbwiriye wewe nawe arakuvuga. Ye anani. Ibintu turabibwira inzego z'umutekano ziza zibikora. Niko bimeze, niko bimeze. Nta kirengaho rwose. Cyaha. Niko shaka ari byo. Muheruka kujya amagi. Wapi kwavukiye ku nyumba. You think they why? Koro cyaha. Ko abana bawe majije imvange mwinuro cyangwa icyomba. Aho nujye kuzamara ubu. Kata. Gurapeshi. Nabisiba amateke se n'inshomba. Oh shit! It was at this moment that he knew. Nasa mu jano vuze ikirimo vitamine irera abana ni iki? Aha. Na mateke se nase ni barya mateke nibikora. Umwana wa mabigusa. Uru mwana. Eh, ukubana bawe. Uzuri usise. Mfasha nimva mu kazi. Buri wese ndamufata mu mara. Mvavie nuzo bari ko bitegura kwa kimya pa.